kandi ndahurira mu nzira bakambara inzira aho ngomba kujya kwivuza ngeze mu wa gatanu nkirangije ngiye kwiga mu wa gatandatu ariko tukiri muri vakansi muri grand vakansi niba ubwo nabashije kujya mu bitaro kwivuza bisanzwe bya Kibagabaga mpahurira n'umuganga usanzwe wavuraga amaso kandi niyo ngiye kwivuza abantu benshi bazi ko ngari muri Alferina ariko ni ibitaro ariko ubu ni ibitaro anyandikira guca muri ya geografi mbese ibisabwa byose narabikoze ariko kubera ko ari ibitaro nta murwaza uba muri ibyo bitaro baba byose babikoreramo aho ngaho iyo bakwakiriye kugira ngo urwarire muri ibyo bitaro haba hari abantu hasabwa asiranse cyangwa se umuntu wishoboye akiyishyurira ijana ku ijana kandi urumva mbere ya hose ntabwo nivuzaga bitewe n'ubushobozi ngo nabonanye na muganga nyandikira ibigomba ariko bitewe na bwa bushobozi nyine n'ubundi numvaga ko ntazavurwa ubwo habayeho sapoti y'umumaseri wakoreragamo anshakira umukoresponda ugomba kumvuza umukoresponda nategereje nk'icyumweru kimwe umukoresponda aba yabonetse amaze kuboneka barampamagara byari 2013 mu kwezi kwa 12 ninjiye ibitaro mu kwezi kwa 12 nko ku itariki 11 2013 maze kugerayo urumva twinjiye turi abana benshi bagomba gukorerwa ama operasiyo atandukanye kuko bavura ibintu byose bigendanye n'amagufa uretse ko hari n'abanerologi bakurikirana kandi nabo bakabagirira akamaro bashobora bakira totaruma ntabwo navuga ngo barakira nk'uko Imana yagombaga kubigenza ariko hari ntabwo uwinjiyemo uko ameze ntabwo ariko asohoka ariko ameze nanjye niko byagenze ninjiye mu bitaro ndavurwa ninjiye mu bitaro muri uko kwa 12 kwa 2013 mba mu bitaro amezi agera ku 9 nimba atari 10 kuko naburaga ukwezi kumwe ngo nuzuze umwaka ndi mu bitaro nakorewe operasiyo enye ubwo nuvuga nabazwe inshuro enye nashyizweho nyine ni ukuvuga kubera byari amaguru nakorewe operasiyo enye hajyagaho sima kandi sima imwe ku kaguru kamwe yagombaga kumaraho amezi atatu bakongera bakaguhindurira indi sima ikameraho andi atatu kandi urumva njye byari amaguru abiri rumva byagombaga kuba dabu byarakomeje rero ndavurwa mara y'icyo gihe cyose niyo mpamvu navuyeyo mazeyo amezi 11 habura ukwezi kumwe ngo umwaka wuzure ndi muri ibyo bitaro ubwo nuvuga ngo uko ibyo bitaro nabibagamo nari nemerewe gusurwa na buri umwe wese yaba inshuti yaba muri famiye umuntu wese yabaga yemerewe kuza kunsura ubu ni ubuhamya bwawe uri kutubwira uburyo wabanye mu bitaro turi mu kiganiro kazi ni kazi birumvikana turaza kuva mu bitaro aho wari ukomerewe nyine ariko uri kuvurwa turaza kuva mu bitaro twinjire no mu kazi kawe twumve uburyo winjiye akazi nk'umuntu wari ugize icyo kibazo cyangwa se nk'umuntu wari ufite icyo kibazo ariko ukaza kuvurwa n'uburyo watangiye akazi turacyari ahandi mu bitaro rero byiririma uri kutubwira bivura indwara z'amaguru hanyuma rero dukomeze waravuwe yego naravuwe nza gutaha kuko nagombaga kuvurwa nyine amaguru yose nkataha yarakize niko byagenze kuko naravuwe nyuma y'ayo mezi ngataha njya mu rugo utaha amaguru ameze gute nuvuga ngo uko ninjiye mu bitaro meze ntago ariko nakomeje kumera hari ukundi twagize narakize totaruma navuga ko nakize kuko uko nari meze gutandukanye n'uko meze ubu ngubu narakize mva kwa muganga kuko hari abataha bafite imbago bitewe n'uko bari bameze cyangwa se iki bitewe n'uburwayi wari ufite ariko njyewe natashye nta n'imbago mfite nigenza nta n'umuntu mfashe hanyuma ibyerekeranye no ku ishuri wari uri ku ishuri jya kuvurwa amasomo ubwo yari yarahagaze nkigera muri ibyo bitaro banyuriyanse kwiga ku kigo cyari haruguru y'ibitaro ku bakatolike
ariko bitewe nuko nagombaga kuvurwa simbifatanye no kwiga kwigabirananira bitewe nuko nari mfite ibisima ku maguru nari mfite ntarawo nagenderaga mu kagare bese birangora mpitamo gukomeza kwivuza kwiga ko nziko bidashira ndahoga nzajya kwiga ubwo rero nageze igihe cyo gutaha ndataha nsubira ku ishuri numva nari nagiye mu bitaro ngeze mu wa gatanu secondaire ubwo gatandatu ndiga niga muri apajimsha ndarangiza njya mu buzima busanzwe nyine hanze uko nakirwaga mbere ntarajya kwivuza uko nakiriwe mvuye kwivuza urumva mbere ntago mbonagamo ubushobozi bw'uko nakora akazi kariko kose ngo njye ahantu hariho hose ariko ubu ngubu ndakora neza kandi buri wese abonamo icyizere hanyuma ukurikije uko wari umeze twatinze cyane ku umugabo uvukanye mu by'ukuri uravuga ko wivuje ugakira wowe wumvaga n'uburyo uzakora akazi n'uburyo uzabaho n'uburyo uzabona amafaranga cyane ko wari uri mu mashuri uri kwiga mbere numvaga nta muntu wampa akazi bitewe n'uko nari meze numvaga hari abo akazi kagenewe njye ntarimo ariko na nyuma mbaze kwivuza nahise nibonamo icyizere kandi koko n'abantu bambonagamo icyizere babona ko ngomba gukora aha reka rero tuve muri mu buhamya bwawe bwo kwivuza nibwo twatinzeho dutangira iki kiganiro tujye mu buhamya bwawe bwo gukora uvuye kwivuza abantu bari bakuzi muri aho mutuye ndetse n'abandi bantu nawe ubwawe uburyo watangiye kwiyumva ko nawe ushobora gukorera amafaranga kandi ukagera ku iterambere nk'umuntu wavukanye ubumuga hari ukuntu uba wiyumva ukumva nyine ni wowe wenyine ufite icyo kibazo ukumva niki ariko iyo uvuye kwivuza mu biriya bitaro by'iririma bivura amagufa hari ikindi cyizere bakuremamo ubasha gukora noneho ni kuko hari n'ibindi bintu bakwigisha gukora byo mu ntoki bakakwigisha kuboha amaherena bakakwigisha kuboha uduseke ni ukuvuga ngo ibyo ni ibintu byose kuko baba bakubonamo icyizere barabikwigisha ugataha nabyo ubizi noneho iyo ugeze hanze urabikoresha niyo utabona akandi kazi kandi ariko nibyo nabyo ushobora kubikoresha njye banyigishije kuboha uduseke kuboha amaherena mu masaro kuyaboha mu duseke no gutaka amakaramu hari ukuntu utaka ikaramu ikaza imeze neza ku buryo baguhereza amafaranga neza cyane ibyo nigiyeyo byo gukora amaherena byirute byaramfashije kuko nakoze amaherena ndayagurisha mu bantu basanzwe nyine b'abaturage natatse amakaramu nkagenda nyadepoza ahantu bakayagura nuvuga ntago ugera ntago wicara gusa ntumbwire ko aricyo wahereyeho utangira kwishakishiriza amafaranga nicyo nahereyeho kuko n'umukorisponda wanjye nawe yabimfashijemo nkajya nkora amakaramu inigi amaherena nkabijyana nkabishyikiriza nyine uwo mupadiri wamfashaga ni umupadiri bita Bernardo nkabimushyikiriza akabingurishiriza deni akanywa amafaranga urumva numvaga ko sometimes niyo ntabona akazi gasanzwe ibyo ngibyo bigomba ngomba kubikora nkabisapurayinga ahantu henshi hatandukanye ko atari ko kazi tugusanzemo ubwo numva ko wenda ugiye kubigira umwuga kuvuga uti ibintu ngiye kubikora bibyara amafaranga menshi ya ntabwo ari byo nakomeje gukora bitewe n'uko nahise mbona akandi kazi si uko nabyibagiwe cyangwa ntabihaye agaciro ariko nahise mbona akandi kazi nabonye umuhinde wari uje mu rwanda ariko atahamenyereye bisaba ko ngomba gukorana nawe noneho nkabasha gusapurayinga ibintu byiwe ibikoresho yari azanye kuko we atarabasha kumvikana n'abanyarwanda ku rurimi noneho njye nkabahuza nkakorana n'abanyarwanda nkabahereza ibikoresho yari azanye noneho nanjye nkamuhaho raporo y'ibyo nakoze urabona ngo ni uguhagarara hagati y'abaguzi n'ugurisha niko kazi wenda wahise ujyamo yego numva nabaye nahagaze hagati na hagati mpuza uwo mubosi nabo yari azaniye ibikoresho kuko ntago yabashaga kuba yumvikana nabo ururimi kandi njye numvikanaga nabo bose nagombaga kuba
nagafata kugira ngo byose mbikore. Iyo ntajya kuvurwa ntago byari gukunda kuko ntago nari kubona cya kizere ni nabonye nyuma yuko mva kwa muganga. Kuko iyo urimo aho mu bitaro bakuremamo ikizere cyose kuko babona ko hari icyo uzavamo. Ha mu byukuri rero wowe wavukanye ubumuga ariko wageza urivuza ubu ngubu uravuga ko wakize nyine muri ibyo bitaro byinema bivura amagufa niho bakuvuye uravuga uti narakize warakize rero hamwe n'umwuga uruvanyeyo wo gukora amakaramu wo guduseke uravuga uti niho natangiriye nshakisha amafaranga tugiye kureba noneho urugendo rw'akazi kawe cyangwa se urugendo rwo kwiteza imbere kwawe umuntu fite ubumuga nabashobora kuvugurwa gakira hanyuma ejo agakora akazi kamuha amafaranga agakora n'ibindi bikorwa byiterambere wari ukitubwira ko wahuye umunumuhinde kwera cyakizere waremwemo cyo gukora wivanye mu bitaro byirema bivura amagufa uravuga uti reka nakangaka ngakore urumva biteye n'icyo kizere nari mfite nari naremwemo nanone n'ibitaro byamfashije kuba nabasha kuvugana n'uwo munyamahanga noneho mbasha kuba nahuza uwo munyamahanga n'abanyarwanda noneho ndakora ubwo buharaho navuye hari naho nageze bya bindi wigiye mu bitaro byirema bivura amagufa nta mafaranga mu byukuri byari byagusigiye uvuga bya bindi byo kubaha uduseke gutaka amakaramu hagati mu kiganiro kazi ni kazi ari umuntu ushobora kubyumva akavuga ati ushobora kuba nta mafaranga byamuha oya byamaga amafaranga kuko ni ukuvuga ngo biriya bintu bibona amafaranga ariko iyo ufite umuntu ushobora kuba yabi depoza ahantu henshi hatandukanye hari kuba wakora amaherena amaherena ni ikintu gikoreshwa n'abantu n'abadamu benshi batandukanye kandi amaherena twigiye gukorera hariya yari amaherena meza kuko turi no mu kigo yaragurishwaga n'abanyamahanga bazaga mu bitaro barazaga bakayagura kandi ari twebwe twayakoze byashobokaga cyane rero kuba najya hanze nkabikora kandi nabwo bikagurwa hanyuma rero ugize gutya urutangiye kubona amafaranga icyo gihe byaguhaga ngahe urabona ikaramu imwe iyo wayikoraga wayitatseho utuntu twose ikaramu imwe yashoboraga kubihagaze ku 2500 amaherena urumva peni imwe igura 3000-4000 bitewe n'umukiriya uje wamwakiraga uko ubonye rero amafaranga icyo gihe narayabonaga bitewe n'uko nagendaga mbi supplying ahantu henshi hatandukanye n'uwo muterankunga wanjye yamfashaga kubigeza ku banyamahanga nkabona amafaranga ariko ndavuga nti ntago nakomeza gukora ikintu kimwe kuko si cyo nzi cyonyine ngira amahirwe yo guhura n'uwo munyamahanga ambonamo ko mbibashije kuko twaraganiriye turahuza then ahita mpa kumucururiza ibyuma bya moto akaba ari byo ndi gucuruza ubu ngubu nibyo tugusanze mu bungubu rero hanyuma bigendanye n'uburyo wari umeze mbere wambwira guti nta kizere cy'ubuzima nari mfite cyo kubona akazi ubu ngubu uri kubona amafaranga uri kugakora gute ya ubu ngubu ndi kubona amafaranga nkabona ayo amemba nkabona ayo kwishyura inzu urumva turunguka kamemu ntabwo wakora ikintu kitunguka turakora rero nkakora buri munsi guhera mu gitondo kugeza nimugoroba nawe iyo ibintu bishize aragenda akarangura ibindi akabizana nkakomeza gukora gutyo ntanga raporo kuri wa munyamahanga akanzanira ibindi nkabisobanurira abanyarwanda akazi nyine kagakomeza urumva ntabwo nirirwa mu rugo kwa icyo ni icya mbere kuko hari kwirirwa mu rugo hari ibintu byinshi uba ukeneye hari ibyo utabona ariko ubwo ngubwo ndakora mbasha kwigurira buri kimwe cyose ntagombye kugisaba mu rugo ikindi nanone mbasha kuba na saving kuko ntabwo nzakomeza gukorera abandi nshobora no gushinga ibyanjye nanjye nkakora niyo mpamvu rero urashaka kuzasubira muri bya bintu byo kuboha uduseke n'amakaramu birashoboka ko byose nabikora kuko gucuruza no gukora ibyo ngibyo ni ibintu wakora icyarimwe ushobora kwakira abantu kandi ukanaboha kuko niba hari n'ibyo nigeze kwiga nigeze gukora byo kuboha amafurari ibiki n'ubundi muri ako kazi nkora narabikoraga iyo nabonye komande y'umuntu akambwira umbohere igishura cyo kwifubika ndakiboha nkakimuha
ubundi nkakora nakazi urumva ko birashoboka ko byose nabikora ni ibintu biyuze ikintu ubukizi nagahora gushakisha byose rero nshobora gukora nkuko ndi gusevinga nshobora kuzaba ndi kwicururiza cyangwa se nkora ibindi ariko na bya bindi sinabitesha agaciro kuko haraho hari icyo byamariye ubu ngubu rero ugeze hehe umukobwa mu by'ukuri umeze ute mu bukungu urumva hari aho nivanye hari naho ngeze mbasha kuba nakora nagura buri kintu cyose nkeneye icyo nsabwa ndakibona no mu gusevinga hari uko nsevinga bitewe n'intumbero mfite ntabwo na precise ngo mvuge ngo kuri account yanjye haraya naye bitewe n'uko ibyo biracyari private biracyari ku ruhare rwanjye njye ugomba kubimenya ariko hari aho ndi hari naho nifuza kugera kandi mfite ibyiringiro ko nzahagera mfite konti muri banki nkaba ngenda nkabitaho nkaba nanone buri kwezi mfite ahantu hari biriya biti bibina ngomba gutangaho amafaranga mba mfiteho kuba natanga amafaranga y'ukwezi kandi nkagira nayo saving icyizere mba gifite cyane ko mu minsi iri imbere nanjye nzaba ndi umwe muri aho ngaho baba miliyonero bagifite buri kimwe cyose naho bigejeje mu by'ukuri rero ukurikije akazi ukora ukurikije n'uko wari umeze wavuga iki uriyebye n'uburyo wavukanye ubumuga twabibonye uburyo nta n'icyizere wari ufite cyo kuzakora ariko ukavuga uti reka njye kwivuza birashoboka ukajya ukivuza hanyuma ubungubu ukaba uri gukora uri no gusevinga kuvuga uti nanjye ejo nzaba miliyoneri icyo navugaho ni uko nta uvumira itararenga nanone nakangurira nk'ababyeyi bafite abana bafite ubumuga kutabaheza mu rugo ngo babaheze mu gikari nkurumva ngewe ntago bigeze bameza hasi narigaga n'ibindi byose nabimenye kubera ko nigaga niyo mpamvu rero ndi kubana nabwira nk'ababyeyi bafata umwana bakavuga uyu nakina zamara uyu nakina afite ntago ari byiza kuba wafata umwana ngo nuko afite ikibazo runaka ngo nuko ubonye ameze ukundi gutandukanye n'abo wari ufite ngo wumve ko ugomba kumuheza mu rugo oya ntago ari byiza pe nabashishikariza kuba proud y'abana banyu mukumva ko hari icyo bazamara hari icyo bifitemo hanyuma abantu bakwakiriye bati ukigera muri ka kazi turavuga akazi gatanga amafaranga yaba babandi wabohaga amakaramu n'uduseke ugasira akazi kabagafataga bate nk'umuntu wavukanye ubumuga ariko wivuje ibyo byose bari babizi ntabwo bari bazi uko mbere nari meze ariko nanone byarabatangazaga ntabwo biyumvisha uko fizikari uko bambunaga ntabwo bumvaga ko ubumenyi mfite ari njyewe ubufite bumvaga hari ukundi batekerezaga uretse ko bose badatekereza kimwe ariko hari uko babyumvaga bakumva bikanabatungura cyane yaba bari banze imbere ho biba bibatunguye kurenza abambonye nyuma ariko bose ngerageza kubana nabo kandi neza hanyuma ufite icyerekezo kihe ubu ngubu icyerekezo cyanjye ngomba kwikorera nkareka gukorera abandi ibyo nzakora byose ariko ngomba kwikorera urumva kubigeraho icya mbere ni icyizere nifitiye kuko niwumva we ubwawe nta cyizere ufitiye byose bizaba byabaye ubusa icyizere mfite kandi nkaba mfite n'abantu banshyigikiye ko mbashije nshoboye ibyo nabyo bimpa motivasiyo bikanyereka ko hari aho ngomba kugera uri gukora akazi uracyari n'umukobwa mu by'ukuri hari wenda uko abantu bagufata mu kazi ntabari bakuze n'abawumva aya mateka yawe n'uburyo wavukanye ubumuga n'uburyo wivuje twabyumvise hari ikijyanye n'uko nawe uri umuntu uri gukora ukajya ukabona amafaranga basore niba batangiye gutereta urumva ntabwo byabura birashoboka cyane biranahari ariko byose ngomba kubikora mbikora mu bwenge niko nabyita ntabwo bimarira umwanya cyane ahubwo ngomba gukora akazi kurusha ibyo byose akazi niko ushyize imbere nibyo tubwira mu by'ukuri ukora ka kazi abantu bakwita ko ari akazi gaciriritse ko hasi ko kugenda ushakisha abakiriya baza bakagura reka nkite nk'akazi ko gushakisha nyine abakiriya ugenda ubashishikariza kugura ibyo ucuruza birashoboka uko wakita kose ni akazi kandi gafite aho kazageza urumva ni akazi kamemba kandi kakamemba nakoze
kandi kadashoboye ntago ari buri wese wagakora niko nabyita bitewe nuko hari haruwo ngomba guha raporo nkamuha mu rundi rurimi rudahuye n'urwampaye amafaranga akoresha urumva uwo wundi rero waza kunsuzugura nshobora kumubwira aze abinkorere turebe ko abibasha ndakeka atabibasha hanyuma hari abafite ubumuga ubu ngubu banabuvukanye nk'uko nawe wabuvukanye akaba yavuga ati abandi se ko bakora bakabona amafaranga njye nuko navukanye ubumuga njye sinshobora gukora ntacyo nshobora kugeraho nuko mfite ubumuga akaba yumva atabasha kugira icyo ageraho abo ngabo nababwira ntibihebye ntago namubwira ngo nagume mu rugo ngo kubera ko ngabona atameze nk'abandi ngo yumve ko nta kintu ashoboye ahubwo muri make we yumve ko ashoboye yumve ko abashije bizatuma n'abandi bose babona ko hari icyo abashije ndaboro yigirira icyizere agana ishuri ibindi byose birashoboka hari n'abatafite ubumuga ariko ugasanga bavuga ati icyo gukora kugira ngo umuntu akibone kugira ngo unamubone amafaranga baramubwira ati dore uko babuha agaseke dore uko babuha amakaramu cyane ko wowe ubifite ubumenyi uvuga uti niyo nahagarika aka kazi bose nzajya muri kano uri gukora usevinga kugira ngo uzikorere ntekereza ko bimwe mu byo uzakora nk'uko wabitubwiye n'ibyo ngibyo birimo byo gutaka amakaramu kuyagurisha byo kuboha uduseke kandi uvuga ko ari ibintu birimo amafaranga bizaguha amafaranga nuvuga ngo n'undi udafite ubumuga ariko wumva ko ngo akazi karabuze ntabwo nakemeranya nawe ko akazi kabuze nabanze yiyumvemo ubushobozi bw'uko hari ikintu we abashije namara kumva ko hari ikintu abashije bizatuma hari icyo ageraho urumva hari ukuntu ushobora kugenda ukiga kuboha uduseke amaherena iki ibyo ni ibintu bikoreshwa mu bantu ahantu aho ari hose birakoreshwa ari ubwo ikintu kiri kwica urubyiruko cyangwa se abandi bari gusuzugura akazi bati uzambona n'andi kuboha amaherena ntazabona n'atandukiriye uzabona ndi kuboha agaseke ntazabona ko hari ibindi cyangwa se uzabona nicaye aha ndi gukora ikintu kindimo ntago rero bari kubiha agaciro ngo bumve ko icyo babasha icyo biyumvamo ari cyo bagomba gukurikira inama nabagira ni ukudasuzugura akazi ako ariko kose bakabasha kwiteza imbere babinyujije mu mpano bifitiye cyangwa se ububasha bafite urumva kuboha agaseke urumva gutaka amakaramu ukayagurisha byakiza umuntu bitewe n'uko we yabihaye agaciro cya mbere baha agaciro ibyo barimo byose urabona kuboha agaseke gutaka ikaramu hari abantu batabizi kandi uko ubikora ni ko ugenda wungukiramo ubwenge ukamenya nimba agaseke wakabohaga nta bara ririmo ugashyiramo noneho ibara cyangwa se ukandikamo akantu iyo ni innovation ugomba gukora kugira ngo n'abantu bakugana babone ko hari akantu washyizemo niba ari iherena ukaba waribohaga nk'akazeru uboneho ushyireho akandi kantu babone ko hari akantu kahindutse icyo gihe bizatuma ugira hari byinshi ugeraho kandi nanone ntugume ngo bigumane aho ngaho genda ahantu henshi hatandukanye ubereke ibyo ukora kuko ntabwo nanjye nabibohaga ngo ngume mu rugo narabijyanaga nkabyereka abantu kandi bakanabigura hanyuma reka tugaruke ku buhamya bwawe watubwiye ko wivuje mu bitaro by'irima bivura amagufa ukaza gukira ubungubu uri mu kazi uri gukora uri gusevinga uravuga uti nanjye mfite konti ndi gushyiraho amafaranga ejo n'ejobundi nzajya kwikorera rwose dukore ibi bintu wadusobanuraga byo kubaho uduseke no gutaka amakaramu bigire bizinesi ikomeye ku buryo bishobora guha amamiliyoni nk'uko wabitubwiye kandi twebwe turavuga tuti kazi ni kazi ibintu byose birashoboka iyo wibutse ko wavukanye ubumuga iyo wibutse ko nta kizero uri ufite cyo gukora iyo wibutse ko wamaze hafi umwaka mu bitaro by'irima bivura amagufa bari kukuvura ugasubirana ubuzima nyuma yo kukuvura ukajya gukora ukaba uri gukora ubungubu wabwira iki umuntu wese urumva ku mutima haba hariho ibyishimo kuko hari ibyo mbasha gukora hari ibyo mbere ntabashaga ubungubu mbasha gukora hari icyizere ntari mfite ubungubu mfite ni ukuvuga rero umuntu uwo ari we wese namubwira ngo ntakihebe ngo yumve ngo ibintu byarangiye ngo yumve ngo ibintu byacitse ahubwo iyi saha y'imana igeze byose birakoreka ni ukuvuga ntabwo wicara gusa urakora ntiwisuzugure ntiwumve ngo uri
down wumve ngo ingibaraga zose zararangiye ngo kunguye nakintu wagera ko yakutameze nkuriya oya ahubwo ugomba gukora cyane mu byukuri rero reka tugane ku musozo w'ikiganiro tubonye ko uri umuntu wavukanye ubumuga ariko ukavuga uti hamwe no kwivuza hamwe nibyo bakugishije aho wavurirwaga muri ya bitaro bakugishije kubaha udusekeye bakugishije gutaka amakaramu kagurisha mu byukuri nakaza uvuga ko kaguhaye intangiriro y'ubuzima ubungubu ukaba ari nabyo uteganya kuzakora abantu nkamwe mwagiye mu bikora bigashoboka baba bakeneye inama zishobora gutuma ngo nabo biteze imbere ushobora gusanga ari n'umufite ubumuga yarabuze n'icyo nakora cyamuteze imbere ariko n'ibi bintu byo kuboha uduseke no gutaka amakaramu ashobora kubikora hahandi yicaye akabijyana bakabigura akaba yabona amafaranga baba bifuza ko rero mwabaha inama reka tugusabe ubaye nimero za telefone nta kibazo 0785 8819 36 iyo ni nimero yanjye nkoresha buri munsi uwo ari wese ufite ikibazo gitandukanye waba akeneye support y'ibitekerezo inama yampamagara nta kibazo namugira inama cye nuko naravuwe ndakira navuwe n'ibitaro byiririma bivura amagufa urumva ko icyizere cyose ndagifite nifuza kuzaba millionaire nkaba umukire nanjye nkamera nta tandukanye rigomba kubamo ku muntu ufite ubumuga n'utafite ubumuga reka rero tumushimire cyane mu by'ukuri tumusanze hano mu mujyi wa Kigali ahitwa mu Biryo mu by'ukuri ni mu karere ka Nyarugenge niho ari gukorera akazi ko gucuruza amapese ya moto mu by'ukuri ariko tubonye ubuzima bwe bukakaye n'umwe mu bakobwa bafite ubuzima mu by'ukuri bukakaye kubera ko yavutse afite ubumuga yavukanye ubumuga nyuma rero yaje kujya mu bitaro by'Irima yabikubwiye ageze muri secondaire ajya mu bitaro bya Saint Marie de Rima bivura ibijyanye n'amagufa n'abavukanye ubumuga bw'amagufa baramuvura niho rero yatangiriye ubuzima mu by'ukuri yakubwiye ko kimwe mu bintu byamufashije ni ibyo yigiyeyo bijyanye no kuboha uduseke ndetse no gutaka amakaramu nawe aratangira nk'umuntu waravukanye n'umuga aratangira arakora abona amafaranga nyuma rero yaje kubona umuha akazi ko kumucururiza n'akazi umuntu yavuga ko ari guhuza uwo muntu ndetse n'abakiriya buri munsi agenda atereta abakiriya baza bakagura nyuma agatanga raporo nibyo ari gukora ubu ngubu rero aravuga ati ndanye ndi gukora savinga cyangwa se shyira kuri konti ku buryo igihe kimwe nzajya kwikorera ntabwo yibagirwa ko ibi ngibi abifite mu mutwe byo kuboha uduseke no gutaka amakaramu ati ndi gusavinga kugira ngo nshake amafaranga menshi ibintu nzabikoremo nk'uruganda bibe akazi kanjye ka buri munsi kazampa amamiliyoni ati ubu nanjye nzaba miliyoneri icyo kintu nicyo asorejeho kandi hamwe no kwizera no gushaka kwabonye ko byose bishoboka buriya ngo n'uwavukanye ubumuga cyangwa se n'ufite ubumuga ashobora gukora akagera ku mamiliyoni icyangombwa ni icyizere ndetse no gushyiraho umurava nk'uko yabikubwiye iki rero cyari ikiganiro kazi ni kazi iyi ni radiyo Rwanda ukomeje gutega amatwi njyewe na P7 hano mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge asigaye ubwo abari gucuruza nk'uko uyu nguyu ari gushakisha abakiriya tubyita akazi ko gushabika agenda ashakisha abakiriya baza bakagura hari bosi raporo mwese mukomeze mugire akazi keza kandi muhaye muronke ibe byiza kuri mwe mwese.